Menye naho ariyo tungiye gushaka inyamunyu nziza kabisa. Ndayijana, ndayicuruza umunsi. Kwa cene inzara iratugagaza, ndagaswe. Rwabaye urunyana. Jomu we, Jomu! Ibyo biteye mugande. Ah, kagashegera. Si yanturetse gihera. Yanturetse. Mama se. Ngo ni kaberege. Mu gitondo niba inzara yakiriye cyangwa tukigiye gushaka iyo gihijya, ntambizi. Oya da. Yanyimerere. Akase wari uzi iyo nakazigamye sha mwana. Ko mwana muzi no kubika ko ufite ikigega mu nzu. Oya, ndaguhaho. Kera urasabura ko ngaho. Ntawanga. Nubwo ari agatwetwe, nta ntawanga inkwari mu kundi. yindi. Yes. Ego uzi nakangamwa. Nakangama babuca umugana tubanze gato bayanze na runini bati yewe. Sasa ubundi wakanga inzara n'iki gihe ukagira ngo wayirokoka, bro? Ariko rero mwanje bamfite amakenga, turagwana wasanga wagiye kwa sabusi. Ingeso si zuriya sura wagukunda kibaga kimeze nk'ururara. Ariko mwana se kwahagararaho inza nawe urebye waje kwiba mwa. Maze sinuja kwiba ugasanga baragutatamuye ko ndozi yawe nsanzwe wigihoraga ari 40, ugasanga igihe ugiye ugasanga umunsi ni uwawe wa 40, ubwo ukumva. Iyo azanye imiceri se uzijya? Ahubwo ngira amahirwe n'uyu munsi aronke. Nanjye ndi gushaka kujya ndamukurikira ibintu byasubiye. Oya da, natwe ni ukwisubiraho, ni ukwisubiraho. Ushaka kunjya ndamukurikira, reba nk'ikibazo nyicyo cy'umuceri asigiriraga irobo akajya irobo n'inusu ubwo. Kandi aritwo twigendeye. None se yabyo Urumva? za miteto yazituzana? Ntabwo yabituzanaho, ariko iyo yaje adufata uko ashaka, ukabona ari kwigira gucana guca, ari kwigira gucana gutya, urumva? Reba nka cage ejo bundi aherutse kuzana ifarini yakoze amandazi, ntiwabonye ko ya farini kiriya gipondo cyavuyemo amandazi 200? Yafanye mwa yari indyoshye, nanjye nanjye bavuga ati oya ikure ngiye umva. Umva. Urabona? Icyambabaje ni kimwe. Wajya rumanza. Arya amandazi 30 aduhema 200 mwana. Wasanga nicyo gisheke bari washinge ukaba warakimwibye nawe ha. Oya da, ntabwo ari uko bimeze. Kabaye. Bari banyishe ngo batwigige. Ruragwana. Igitoki nacyo. Rwira akagera. Ntabwo ndi ko bizera mu Urugwanya. Uzana ibyuma bibiri ngufashe. Ubwo si icya gatatu nacyo hasi kiraboneka buriya. Wewe ni watu muzaga. Cyaze n'inkwakuzi kabisa. Rwana ruhatari mwa. Bituma cya kabiri ngufasha. Umva, yewe, urukumva ndakigutonkorera cyose. Akantu tuzi ko gusuka amagi itadara amakara. Sirwaza nta no tukarufasha, rebera. Ntabwo ariko bakihagura dore. Wagira ibisheke byawe uri kunsakuriza icyo ariko. Ndetse kudahaguye yandi mahanga. Wameresa ariko wagira igisheke. Nakubwiye ko ndagufasha. Oya, wagira igisheke uri kunsakuriza Kora icyo ariko. neza kugira ngo Wamvira ku byanje. Iswate amabere abiri. Neza kajya umusazi kwa nyoko nuko mfatira ibyanje wagiye kubinzanira. Umva mwana, ubu uratonora wenyine ibyo turajya, uyu nanjye nawe byose ubirangiza Muri wenyine. rimwe mwa. Si muri kurya ibisheke, si murya ibisheke byanyu munde. Ufata. Oya. Niba murya ugize ibisheke. jaruzakira. Murya ibisheke byanyu, nje nta bisheke nshaka. Nye kuraho nyaka. Kuwira. Mvira ku byanje ariko wamvira ku byanje. Ugikuye he? Ngikuye iraha hepfo. Wande. Wewe ubura ntabwo bizi. Ngikuye muri rwa rutoki Urumva rwazamo ibitoki. nkubwire. Uzi amatoki garimo. Umva nkubwire, urumva uko nyuma si wamanza watega amatwi ukananyuma. Oya, mbwira nyine ndi kumva. Buriya igitoki kigihaga ntabwo ari icyaha hasi, urumva? Reka duhere aha. Oya, mumvire ku Kuko byanje. munogo. Murye ibisheke byanyu mundeke. Kuko munogo niko kuryohaga. Ko nizere ko nyine urabizi. Uri kunyibira ibitoki bijanye mera zaseshera hano, gira vuba. Iwa. Gira vuba ariko nsubiza ibyanje, gira Sinabona vuba. wa. Mwana mwiyoreye nta kibazo, ariko nizere ko atabirya wenyine ngo atwike. Muri kurya ibisheke mwarangiza. Ntacyo uguhaye ukarya. Nandura nutayizi uri kujya mwemere neza do wababesha. Aho uri agasamba. Gasambane na nyirahuko. Yesu. Ntacyo mwana, cyo basi reka byose tubyihorere. Jewe ngende musigare muryamye mu buriri. Batubwira aho bikuye, natwe tugende twirwana. Tanga tuzane ibyuma tumufasha. Sibyo, dore ubwo iyo yabyanze natubwiye, natwe dufite amaboko tugereyeyo. Umva, mumanuke hepfo muri rwa rutoki rwo kwa Nuza. Kuko Kwa Ndereya. Rwo kwa Ndereye. Handi kwa Ndereya mwa. Nako ni handi yazidarinda. Handi yazidarinda. Eh. Aca kigabo ni kibwanwa kikundaga inzoga. Ha. Gikundaga inzoga. Sika nkubaze, nitugenda turi babiri, icyo uyu umwe azanye. Ahubwo twatsinze. Agafuka agafuka. Vuba za machuko. Ni safu suka. Ntabwo bizi ko bari banyiyishe udumora ukuntu rwanciye ku gutwi, mana we, nibigenda nibashaka babyicireyo bimeze. Rero ntunzi nje nitoje kibada, Wowe ndindire gusa. Wowe wenda gucungira neza. Igitoki ndakigarika hano. Tugiye gukora misiyo, wabonye ariko ko twasesekaye. Harimo n'ibitoryi. Twagiye sasa, tangira unkurikire rero, nkurikire. Nagiye ibyatsi. Ariko se mwana wamugenga ko yatubesheho umuno ngo warema ibitoki inini, aho twatambagiriye nkaba ndi kubona nta birimo, buriya twabigenza gute? Nanjye nashakishije. Wakibonye? Dore. Dore igitoki we, dore igitoki. We pasiporo no sinakubwiye ko nibyo wari ko kibazo. Ndakumva nkorera. Wowe utonde gatoya kandi urumva, tonde urumva. Rero urutoki we. Twagiye. Dukomeze imbere. Stop pasiporo we, genda gake bro. Urumva, wabonye ko twahageze. Umva rero ukuntu umupango umeze, urukumva? Nyigira hano, ariko wumve neza. Kumva. Dore ukuntu umupango umeze: jewe ngiye kugucungira, urukumva? Ibyo ndabyumva. Ubundi nawe si wowe ufite imbugita, tugenda. Ariko rero, Urumva? mwana, ibintu byo kuncungira. Humura, njye nakubwiye ko ndi icyo, ariko Njye ndi kumva nifitiye ubwoba. Afande Jomu. Nizere. Ibyo gusa. Tubikore. Vuba nk'uko wakerewe. Shaka igikoni kinini cya kafu. Wowe gira vuba, ariko. Ako gafuka ubu. Kunyareza. Ariko mwana, ndi kumva nifitiye ubwoba. Wambwa. Genda. Mbese wowe uko bikora? Cyane nakubwira ngo ukore ibyo urakora ku cyota cyama bamusanze urunura vuba. Jomu, bamfashe mwana. Jomu, ntabwo uri kunyumva mwe. Jomu, ariko wa mukarita tugeze. Wa mbere namuhushijwe, ariko wowe ntabwo urancika. Ngiye kugususura, ngiye kugususura wa kagabo. Oya wa mugabo, oya, ni Jomu wanjanye. Wa mushenzi, urareba inyuma, ndakuriga, ndakuriga wa mugabo we. Buri cyane cyo kwishakira utuntu mwikora, tugenda. Ariko nakuruta tugende. ku benshi, singakugurira agacupa. Inshuti nande? Nje n'ibisambo? Nje mbaga inshuti n'ibisambo wa mushenzi? Mbaga inshuti n'ibisambo? Twitwana tugende, gahunda ni ya gahunda, ndayikomeza. Nje ntabwo Numva ariko. nasubira. Numva iki? Ninumva nje Numva iki wa nkugurira mugabo we? agacupa, ariko unyimere nyamunyu. Navunye wa mugabo. Kuva uyu munsi rwose nyobotse kazi ni kazi. Wambwa. Nongeye kumuri bato. Niko sha, uri kuja, uri kugana? Reba sha, baba barabyibaye. Uzi muri uru rutoki ibitoki birimo bya bindi bya kafu? Oya se. Noneho nje ndahanyuze mbona ibitoki nibyo gusa, ndavuga ngo reka nirasire igitoki cyo kwirira. Noneho wowe uri kuzana imijenjeko. Ese uru rutoki waba uzi nyirarwo? Si u Rwanda rero se? Nese ndere yawe uramuzi? Oya, numvaga bavuga ngo abaga mu mahanga. Wangegera bandu. Ngo ni indambi. N'ubutaha we.